Kuwa kabiri ukwezi kwa gatandatu itariki ya 11 2024 uyu ni umunsi w'ijana 63 umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza isezerano ry'umunsi nzakwigisha ubwenge bwo guhindura ibibimo ibyiza ntuzongera kubabara ukundi amen gutega kwa kabiri ibice 20 ku murongo wa 20 icyakora ibiti uziko bitera imbuto ziribwa uzabiturira ubitsembeho ubyubakishe ibihome ku mudugudu ukurwanya ugeze aho uzawutsindira amen Yesu ashimwe cyane hari ibibi byakuzonze hari ibibi byo mu muryango byabuje amahoro hari umuntu winjiye mu buzima bwawe akabuzonga hari imivumo hari imiziro hari imiziririzo mugira mu miryango y'iwanyu Ibyo bibi byose Imana igiye kuguha ingamba n'ubwenge bwo kubihinduramo igisubizo umva ngo ibyo biti uziko bitera imbuto ziribwa nta mbuto ziribwa nta kamaro bigira mu buzima bwawe niki ibintu byaje gusa kukubuza amahoro no kukunika Uwiteka aravuze ngo nguzabiturira ubitsembeho mu bundi buryo ibyo biti uzabigira inkwizi kumara imbeho icyongeyeho nguzabyubakisha ibihome uriraho kurwanya umwanzi wawe bijya wumvaga bidafite akamaro nibyo bizaguha gutsinda abanzi nibyo bizaguha gususuruka ukiri imbeho wireba gusa ibibazo bikugose wireba intambara zikuri inyuma wireba ibibazo biri inyuma yawe ahubwo bibyazemo umusaruro umusaruro w'umuriro umusaruro w'intwaro zo kurwanya abanzi bawe urakoze mana kumuhaye ubwenge mwigishije guhindura ibibi mwibyiza kandi atazongera kubabara ukundi mu izina ryawe amen